turagira ngo duhe ishusho yose y'imiyoborere y'imitegekere y'imitwarire y'isi, hanyuma turebe n'uwo turwana nawe, tunarebe n'uko dukwiriye kumwirinda. Urabona hari icyo bita alternative theory. The alternative theory ni ifilosofi yamasterize cyangwa yamenye ibintu bikorwa mu ibanga kandi byagenewe kuzana ibyago mwene mu. Noneho bashaka kugira ngo umwereke yuko ibyo yemera n'ibyo atekereza atari ko biri bikaba intambara. Uko abantu bameze batyo, buriya ubu n'abagenzuye n'Imana ntibayemera. Yera kwa muzungu arije kumukubita igipfusi. Muzungu amaze kumbwira ngo nari maze imise yarije ubyigisha abandi. Babwira yuko inyisi akayunguruzo kayo kitwa ozone layer yakatumwe n'imyuka iva mu nganda. Nibyo bavuga gushyirashuha nta gushyuha. Iyo tubita muromboromi. Wowe urabyumva uti ubu ntabwo wemera ko akayunguruzo kagize ikibazo k'izuba. Kabiri. Ntabwo ugize kabiri. Ntabwo wemera kose ubushyuhe isi koko isigaye ifite ubushyuhe. Nakada. Biriya by'ubushyuhe ntabwo ari uko isi ishyuha. No. Ni ikibazo kizura n'ibyo bya climate change bavuga ariko ari wo babiteye. None mwene muntu bizamworoya kumukontora ibyo uzamubwira ngo ukora ibizajya bikora. Wowe muri izo ntego izo uzi ubona bamaze gusoza nk'izihe? Iya mbere ko ari ukurwanya ubutindi ubukene ku isi, none ubu uriyongera. Nk'intego y'uburinganire. Ni ukuvuga uko yinjiyemo urimo urasenya imiryango, urazana ubusambanyi, abantu bariyongera kuba ibyigenge. Intego yindi ni iyo kurwanya education for all. Kuko abantu bavuze ngo bariga, bino bya education for all is not true. Iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ntabwo izarangira. Oye, imbarwe nandise. None se iyi nzara yaje mu isi bavuga ngo niyo yabiteje ntabwo izarangira. Kandi ubu tugiye kubura imvura uyu mwaka nta musaruro. None se iyi ntambara iri kubera muri Congo ntabwo izarangira. Hashwe. Gapaze. None icyo bakoze kubera ko ingufu z'Abanyarwanda kuva kera barazitiye. Icyo bakoze uko bashobora kugira ngo Abanyarwanda babagire bate babakore ibintu bibiri by'ingenzi igenda nemera. Icya mbere kubatandukanya bashingiye ku njyewe kano karere kose ndakazi muri central eastern central africa nta bantu bameze nk'abanyarwanda rero reka mbikubwire abanyarwanda nibo bakazi kuva kuri atlantic coast kugera kuri indian ocean no kwihagararaho no kuba abantu bujuje rega bari no kuba umuntu uzi ukuntu bishe savimbi ndetse savimbi ukabonye nkubimo kubita nk'ibi ngibi byandize icyanyishe ugaruka ku ijambo ngo muri 2025 hari inama y'abadayimoni izabaho ati kandi mwiteke ko hari ibintu bikomeye bizahaba. None paseri ko turi mu 2022 ubwo hasigaye imyaka itatu n'amezi, wowe nk'umuntu nkawe wavuze iki kintu uracyabihamya neza ko hari ibintu bizabaho 2025? Yes. None si ubikurahe? Uzi ko ari porogaramu mu mwaka w'ibihumbi 2025 icy'ingenzi gikomeye muri ibyo bintu abadayimoni nubwo bazaza gukora iyo nama n'ubundi ibyo bazakora byarati gukora ikintu icyo bita cy'ingenzi kigaragara nabwira abantu nicyo bita kugenda ntabona nzi yuko abakomunisiti bazagaruka ariko bafite amakuru yuko ariyo politiki filozofi igomba kuyobora abantu mu minsi iri imbere, ubukungu no muri politiki no mu mibereho y'abantu. Kugira ngo ugiye mbimenye ni inkuru nataye aho nkura amakuru y'ibanga buri gihe. Icyo ni kimwe kizabaho 2025. Yes. Ikindi kizabaho ni iki? Naba rwose abandi bantu bari active muri iyi minsi bashyushye imitwe ari abadive, abandi se bugira ngo hari abandi bavuga bene wacu bari za kibeho barareba mu zuba ngo niho imigisha igiye guturuka, abandi muri abarokore dore ejo bundi bari bashyashyanye ngo Afurika imipaka igiye kuvaho. Tujye tuvaha tugende tujye Tanzania ntawe ugufasheho. Hari uwabihanuye ngo imipaka igiye gukurwaho yose. Igiye gukurwaho ndetse abantu bahana imigisha arababwira ati ufite akantu mu mufuka ntagakuremo ngo ntabwo kakirake ngo kabaye ak'Imana. Uyu muntu ubivuze kafite imbaraga mu isi. Ubu ntibizasohora niwasanga imipaka igiye gukurwaho koko. Ese iramutse ikuriweho cyaba ari igikorwa cya mwuka? Kandi yavuze ko ari Imana ibivuze. Ndetse abantu ntibaragura. Ubu ntabwo dufite abapfumu nka ba Magayane na Nyirabiyo uzagende yivuze Magayane abantu bahurura bataga amatwi ngo bumve. N'umuhanuzi ujya numva muri iyi minsi ugenda wiyasira ngo yahanuye ngo urupfu rwa Habyarimana. Ubu tugatabaza Meshaki. Umuntu akarira kuri iyo kiri imyaka n'imyaniko. Kino gihe cy'imperuka cyo kwamamariza Kristo kuza. Kuki tugomba gutandukana na Pawulo? Kuki tugomba gutandukana na Petero? Kuki tugomba gutandukana na Yakobo na Yuda? Abantu bavuga b'inkwakuzi banditse muri Bibiliya. Ibyo bavuze. Ntabwo bigeze bavuga ibintu bya prosperity. Ntabwo bigeze bavuga ibintu by'iterambere. Ntabwo bavuze ibintu byo gukomera kw'ibihugu. Na Isiraeli ntibigeze bayihanurira ko izakomera ikaba igitangaza. Yesu yavuze yuko ahubwo ugiye kugusha ishyano. Umujinya uzaba uri kuri ubwo bwoko ariyo mpamvu bazajyanwa ari imbohe. Mu isezerano rishya ni nde wahanuriye Isiraeli amahoro? Wayihanura ute amahoro kandi yishe umwami wacu ari we mwami wawe? Abo ngabo rero ni nabo batuma n'Abayuda badashobora kwizera. Ese umuntu w'Umuyuda ashobora kureba ufata ibitaka by'iwabo ubyikoreye ngo utwaye umugisha? Twese mbega tuyimenye tumenye isi kuko abantu barayibamo ariko ntabwo bayizi. Abantu barapfa buri munsi. Reka twongere tugusuhuze nshuti mukundwa kandi mwene data, wowe ufata umwanya ugakurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turakwifuriza amahoro y'Imana no guhirwa muri byose aho uri.
kandi turasabira buri wese hari kugira ngo Imana ikomeze kumurinda no kumuhera umugisha mu byo akora kandi twihanganisha abababaye abagize ibyago n'abandi bari mu ntambara zitandukanye tubabwira ngo mukomeze kwiringira Yesu uko ari we gisubizo cy'ibibazo by'abari mu isi kandi ntagahora gahanze niko umunyarwanda yavuze kigira itangiye kigira n'iherezo ntago umuntu azahora mu mibabaro komera rero kandi umwami wacu azakugira neza uyu munsi rero turagarutse na Pastor Musisi ngira ngo muramubona imbere yanyu hanyuma reka tumwakire kugira ngo asuhuze abadukurikiye niturangiza adusengere twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kariho Pastor murakoze Imana ibahe umugisha ndabasuhuje Aaron ubwo ku gira umwete wo gukomeza gushakisha uburyo abantu bagenda baganira ku bintu byugarije isi turimo ariko cyane cyane inyoko muntu no kureba uburyo umuntu yasohoroka muri ibyo bibazo byose rero ndabashimiye cyane mbona umwanya wo gusuhuza abavandimwe bose bakurikira Iron TV hirya no hino ku isi bavura muri Kinyarwanda ntibagiwe n'abacu bavuga indimi zifitanye isanira n'Ikinyarwanda nk'Abarundi Abanyamurenge Abanyabwisho bo muri Rwanda Phone ya Congo abahangaza abafumbira n'abandi mwese Imana y'umujire w'umugisha rero abari kuri za continents zose cyangwa imigabane yose igize umubumbe wacu nabari mu birwa bya hafi n'ibyakure mari baho umugisha kandi bagire neza murakoze rero reka turagize umwami Imana mbere yuko dukomeza Imana yacu ikomeye kandi ishimwa amazina ryawe rikomeye akanya turakakumurikiye umubare natwe baho umugisha twize utuboneze tubore gukerwa kwacu mu byadukuruye mu byo twagiyemo tuvuga dukora gutekereza utwezeho umwami kandi duhe imbaraga kubw'ubuntu kugira ngo tuneshe ibitugerageza n'ibitushuka n'ibiturwanya wowe ndabera bose bashyigeze hano ku isi kugira ngo urugamba rurimo rwa nyuma rwo kurimbura inyoko muntu umwami wanjye rwe kubakumbanya ahubwo bakomeze kuba bahamya kandi no kuba biringirwa mu maso yawe twiringiye kujya mu rubara natwe umwami turinde icyago turinde ikibi nidukomeza tubamaze inkuru nziza yavuye mu ijuru wa Yesu Kristo umwami wacu amen ya Pastor murakoze cyane hanyuma uyu munsi tujyogana ku nsanganyamatsiko ikomeye nifuje ko tuvugaho kandi abantu bakwiye kwiga cyane bakayimenya bakayisobanukirwa ku birebana n'isi turimo kuko abantu bakwiye kwiga isi bakayimenya kandi bajya bavuga ngo kwiga ni uguhozaho mu isi twubatse mu buzima bwo kwiga ngo tumenye njya numva Radio Rwanda niba bakunda kuvuga ngo ngo icyambere ni amakuru bajya bakunda kuvuga ngo icyambere ni amakuru rero ibiturimo ni ugutanga amakuru y'isi kuko abantu benshi ntabwo isi barumva uburyo yangiritse n'uburyo umwanzi agambire kugira ngo amare abantu kandi azisasire benshi turashaka kugaruka ku isi uyu munsi turebe uko yubatse turebe ubwami buyiyoboye kuko kugeza akanya abantu ntibaramenya umwami uyoboye isi hari igihe ugeze gutanga ikiganiro uvugaho ugaragaza ukuntu isi yobowe na Satani abantu benshi batanga komenti barimo barabihakana bavuga ngo ibyo uvuga ntabwo ari byo turagira ngo uduhe ishusho yose y'imiyoborere y'imitegekere y'imitwarire y'isi hanyuma turebe n'uwo turwana nawe tunarebe n'uko dukwiriye kumwirinda ya rakoze ikibazo cyiza reka mbanze ntange nabo ngabo bahakana ni byiza njyewe iyo mpakana ikintu nkizi noneho nkavuga ngo ya ibyo uvuze ibyo ntabwo ariko bimeze ngo dore ukuri nguko noneho abantu b'iki gihe rero ntabwo ibyo bahakana baba bizi kandi bakagira impaka zo guhakana byumvikane ko hari ikibazo kindi umuntu atamenye neza kiba kibarimo ariko twe tuzi kuko Satani ikintu cyo yibasiye ni ikintu cyitwa ukuri ushobora kugaragaza imigambi ye mu isi reba nk'uwo muntu yavuga atyo kandi ku rundi ruhande ndamubabarira
urabona hari cyo bita alternative theory. The alternative theory ni ifilosofi ya masterize cyangwa yamenye ibintu bikorwa mu ibanga kandi byagenewe kuzana ibyago mwene mu. None washaka kugira ngo umwereke yuko ibyo yemera n'ibyo atesha atari ko biri bikaba intambara. Muko bantu bameze batyo buryo ubunabagenzo yari imana ntibayemera ntacyo bemera bameze batyo niya yemeye ni muri bwo yashyigiye idini ntazi ibyo aribyo. Iyo ugeze kugeje no kubabwira iby'Imana kandi batayizi none ukaza kubabwira n'ibyo bakayoye bazi. Yesu yabwiye Nikodemu ngo ubwo tubabwira iby'ijuru ntimubimenye, none nibwo tubabwira iby'isi ntimubimenye ariyo murimo, none tubabwira iby'umwuka iby'ijuru muzabibwirwa ntimenya. Nicyo cyo dufite abantu nk'abo ngabo usanga barabuze byose kandi niba bari muri kategori yitwa yuko bizi. Burya rero kwiga kwacu mbaze nk'ugusobanura abantu bose bo bwose ikintu bazi ni programme bahawe. Urugero umuntu aravuka uko ubwo bisigaye bitagira cyane areshya irundi education isigaye itangira kare umwana ajya muri creche akaba muri kireshya ajya muri nasari akaba muri nasari ajya muri primary yava muri primary akajya muri secondary yava mu secondary akajya mu byo bita higher institutions of learning yakora imyaka ibiri umwengahe kuzageza kuba doctor aba ari muri bibino bitabo asoma kandi ibyo bitabo asoma cyane yitabo ntabwo bibiri yibamo ntabwo ibamo akora akorona akora satani satani yamuteje ikibazo mu byo agomba kugashyiraho umwete ibyo ntabwo birimo. Kandi Imana yabwiye abana ba Isirayeli yabwiye ngo aya mategeko nguhaye ujye kujyana kwinjirana mu gihugu cy'isezerano ndakwingize ntuzibagirwa ujye uyatekereza uryamye wicaye uri mu irebe ry'umuryango wawe uri mu rugendo hari n'ikintu ugomba kwitondera ujye uzirika ku nkomanizo z'umutima wawe. Noba ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo Imana icyo ishakaho umuntu mu kuyimenya ni ukumenya yo ubwayo icyo ari cyo n'amategeko y'Imana ubwayo. Mu isezerano rishya rero Imana iravuga ngo ntabwo bazongera kwigishanya ngo mujye uwiteka. Idukoreye gahunda ikomeye cyane yuko Kristo azatura muri twe, icyo ni ikintu gikomeye cyane abanyabwenge bisi ibintu bitekereza noneho nabo babipakiramo nabo niko bameze ahubwo bagera aho bakajya muri filozofi z'abantu noneho barangiza bakajya mu cyo bita bibiliya kononekara dore bibiliya ikivuga ku byerekeye abantu bameze batyo. Bibaye ngombwa yuko nkunda sinjya nkunda kubona umwanya wo kukomanta ku bantu baba bagize ibyo bavuzeho. Oya nibyo nibyo ariko bashaka kugira ngo abantu bakanguke kandi nubwo bataka kuko ntacyo bivuze gusa nibura abo bayobesha bashobore kugira icyo bamenya. Abefeso igice cya 4:17 aravuga ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihagarara nkabihamya umwami wacu Yesu yuko mutashyigenda nk'uko abapagani bagenda. Aba ni abantu n'itsinda ry'abantu b'abakristo Imana yashimye ikabihishurira Paul akababwira ati ndabihamya ntabwo mushyigena nk'iki nk'uko abapagani bagenda. None akavuga ngo kuko bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo byari bahawe ibyo batekereje n'abatekereje nk'uko ashobora kuyoborwa n'ishyari atuyavuze ibintu kuko yumva yuko birenze ukwemera ko no gutekereza kandi ukurikije uko yize arumva ari igitangaza ibyo ntabwo yakabaye agira ati genda kubwira umuzungu ari igiye kumukubita igipfunsi. Umuzungu amaze kumbwira ngo ibintu nari maze iminsi ngerageje kubyigisha abandi mbabwira yuko iyi si akayunguruzo kayo kitwa ozone layer yakatumwe n'imyuka iva mu nganda none amaguru y'izuba uko turashe ibyo bituzaniye ibi byose n'ibyago umuzungu saradebura batariko ufite ikibazo none arimo n'umwirabura agaseka cyane kuko akabaye nibura unanagira ihene cyangwa se ntahandi ariko kugeza igihe yarimo arakumva ubivuga niba bivuga akajya kubimwe nabwo wowe ntabwo ibyo bintu ubizi
ariko ati ndabizi niyo mpamvu ntari muri byo vuga tiyo ntabwo bibako ati ikibazo dufite ntabwo ari ibyo niyo yavuga gushira shuha ntabwo ishuha twa tubita global warming none ngo asigaye bita ngo climate change none ze pasi tukiraho ngaho ubundi wowe urabyumva uti ntabwo wemera ka kayunguruzo kagize ikibazo k'izuba kabiri ndabuhize kabiri ntabwo wemera kose ubushyuhe isi koko isigaye ifite ubushyuhe rakada biri ya by'ubushyuhe ntabwo ari uko isi ishyuha no ni ikibazo kizura n'ibyo bya climate change bavuga ariko nabo babiteye nibo bateze ubushyuhe yes bateze ubushyuhe bandise turaje ubatwereke ntabwo ari impamvu yo kubabereka kuko bakorera mu ibanga ibi ni ibintu umuntu agomba kumenya niyo niyo ibintu bigiye gupfira ndetse bajya hariya bagakora n'ubundi batera amabuye barakora mu bwenge burenze ubw'abantu ahubwo twe turababwira ngo mubumenye kandi ntacyo mwahindura tubwira gusa yuko abantu bahindukiriye kristo bagategereza urwaje bagahebera urwaje bakamenya yuko isi yarangiye bajya mu bwami bw'imana ndetse yesu ubwo yavugaga ngo abantu bari mu isi bazagushwa gihumura n'ibyenda kuba bazaterwa ubwoba n'ibyo bazumva n'ibyo bazabona ndetse yashaka kuvuga iki ni ibyo yashaka kuvuga ariko ntabwo baba abanyamadini baba ngo ngo n'abahanga ntacyo babyitaho rugira ashaka kuvuga ku byerekeye biriya by'uriya muntu batanze comment bahakana bavuga ngo waravuze ngo isi ngo satani niwe muyobozi wayo bati oya imana se yaba yagiye he yesu yaba yagiye he nibyo ushaka kugereraho ga ukuvuga ngo abo bantu bahakana kuko nzi yuko bahakanye ntabwo ntibazahakana ushaka kujya gusa bumva ikintu kimwe gikomeye cyane umuntu yahakana umuntu w'umuswa arangwa n'ibintu bibiri icya mbere arangwa no kwemera ibyo atazi kandi akongera agahakana ibyo atazi byose ugasanga ari mu rujijo ibyo atazi ko biri aho akabyemera kandi ibyo yemera ukomeza ubyemera kuri cyo ntabizi ariko arabyemera noneho ibyo azi ibyo ahakana nabyo umunsi urabihakana kubera iki ugasanga nabyo ntabizi njyewe natwaye umwanya ariko icyo narushije njyewe abandi uriya muzungu uvuganye nawe ndafashe umwanya no kumubaza turicara turaganira ndetse kubera kumuhakwaho aza ari ukunyereka za webusayitsi aho nagenda nkashakisha mu makuru yanjye ntangira ubu icyo nashoboye gukora imana yampishuriye gikomeye cyane nishimira imana ni uko bino bintu bibaho ku isi icya mbere ni uko ari umugambi wa satani icya kabiri ni uko ibyo bintu biri muri bibiliya iyo tuvuga ubwiruvajuru ibyo biri kubera mu isi biri kubera mu isi birira bivuga ubushyuhe ibivuga mu ncamake ikavuga n'ikigamijwe kandi ikavuga ko igikorwa igikorwa cy'ingenzi abantu batareba usibye yuko ababireba n'abafite amaso ni uko barwanya kirisito kirisito niwe ufite umugambi kirisito niwe kugambirira ku imana kugira ngo imana icungure umuntu iyo dusomye ibintu byabereye muri edeni ntabwo tuba dusomye inkuru mpimbano tuba dusomye iki ibyabaye satani ntabwo rero yavuye ku izina satani ahora atekereza ngo abantu ari abaheranye ko no mu ijoro avuye arwanya atsindirwayo urugamba rukomeye none ari mu isi kandi ari mu isi kandi azi ko afite igihe gito bityo rero akaba agomba gukora cyane uko bishobotse kugira ngo bigende biteze kugira ngo agere ku ntego zo gutwara abantu benshi bazajya mu kurimbuka ubu ngubu hari imyaka igihumbi azaba aboshye iyo myaka igihumbi ubundi arimo arayikora kugira ngo ayuzuze uretse iyo wumva uriya mushinga wa Loni ko ariyo ntuza yo gushyiraho ubwami bwe inki Loni Loni ni blueprint ya leta imwe igiye gutegereza none se iyo abivuga iyo bavuga ngo intego z'ikinya gihumbi wowe gutekereza intego z'ikinyagihumbi ni ukugira ngo ya myaka satani azaba aboshye azaba yarakoze byinshi cyane mu gihe aboshye aba yarisasiye benshi kuvuga ngo ikinyagihumbi bafashe ntabwo ari ikinyagihumbi cy'imyaka turi gutambukamo tugenda ni ikinyagihumbi cy'iyo myaka yo gufungwa kwa satani uzashake dictionary yitwa the Oxford advanced dictionary of contemporary English cyangwa of current English ushashye mu izo jambo ikinyagihumbi ni iki ikinyagihumbi ni ukuvuga ngo imyaka igihumbi
itekerwa kuzamugiye kiri imbere abantu batazi igihe bizabera ntago ari turi kugendamo ashwe none imyaka ari imyaka ariho periode y'imyaka igihumbi itekerezwa yuko izabaho mu gihe kiri imbere nukuvuga ngo iyo ngiyo ubwo niyo bateguriye intego zo gusohoza muri icyo gihe cyangwa bari kuzisohoza muri iki gihe turimo reka njye ibyo mujya kuvuga amafite umwanya no kubyibazaho no kubireba ntabwo ndi umuntu uhaguruka avuye ku rwego nkaza gutonga ntabwo ari iyi myaka n'abariya babirimo ntibabizi bizwi n'abake nabyo ngiye kugeraho mu kanya abo bakeya ubwo bakeya nibo nyine niyo batanga amabwiriza abandi bagasamira hejuru ntabwo bazi what's taking place iyo turi mu gihe kintu turengeje cyane ubwo ujya urabikubwiye ubu turi muri iyo periyode ikomeye cyane ubu hari intego z'ikinyagihumbi ziri muri ibi byose kimwe mu ntego z'ikinyagihumbi zari umunani none ubu zabaye cumi na zirindwi imwe muri zo kwari ukurwana ku bintu byo kugira ngo twe guhura n'iki n'ihindagurika ry'ibihe kurwanya to combat causes of climate change kurwanya ihindagurika ry'ibihe yes urabirwanya sute kandi ari wo bitera iriya ni gahunda yo kongera gukusanya abantu hamwe icyo bita global solidarity ufata abantu batuye isi bose ukaberekeza ku rugamba barwana bose kandi bumva yuko bagiye gushira babarwana ishyize yuko isi bariho igiye kurangira irangijwe nabo ubwabo igikorwa cya muntu niyo kigiye kuzana ibyago byo bita icyo mu cyongereza bita ecological disaster igiye kuzanwa ari iki na mwene muntu kandi ni ibinyoma none mwene muntu bizamworohera kumukontora ibyo uzamubwira ngo ukore bizajya bikora ku buryo abitekereza yuko yibwira ko mu kubikora azaba yirengera ni ukuvuga ngo muri izi ntego z'ikinyagihumbi bari kuzisohoza muri iki gihe turimo uvuze ko zari umunani zimaze kuba cumi na zirindwi wowe muri izo ntego izo uzi ubona bamaze gusohoza ni nk'izihe bazishobora se iya mbere kwari ukurwanya ubutindi bukene ku isi none ubu uriyongera none si iyo ntego iri muri cya kinyagihumbi kisatanagoshywe urumva ni ukuvuga ngo iyo barabaza bakayidentifiye ibyo bintu yuko bagiye kubirwanya noneho bakaba ariyo ahubwo bakora kugira ngo abantu bicwe n'inzara uko abantu bashoje uko abantu barwanye nk'intego y'uburinganire nayo irimo muri zone ya kane uko yinjiyemo urimo urasenya imiryango urazana ubusambanyi abantu bariyongera kuba ibyigenge intego yindi ni iyo kurwanya education for all kuko abantu bavuze ngo bariga bino bya education for all is not good education for all ngo abantu bose bagomba kwiga kandi ubwo urabigisha ubaremaza kuko ntabwo bazakora imirimo y'amaboko bose barabona ngo twarize turashaka akazi niyo mpamvu ubu ngubu muri intambara mu bihugu byose by'isi ni bande batera imyigaragambyo muri kino gihe ku isi yose ni urubyiruko urubyiruko rurize rufite akazi uhereye muri Sri Lanka ukagera muri Mexico abantu barigaragambiza kubera iki ubukungu bwagushijwe se nande buragushwa na ba nyir'ubwite nkurikije amagambo yavuzweho n'uwitwaga Ettore Gotti Tedeschi wahoze ayobora banki ya Vatikani yaravuze ngo hagomba gushyiraho icyo bita World Economic Reset ubukungu bw'isi bugomba guhindurwa mu buhe buryo se zana korona akuzi ko nange iki kintu nacyumviseho korona yaraje ubu ngubu hari intambara y'Ukraine hano mu biyaga bigari barimo intambara yo mu biyaga bigari y'igihe yacu muri muza muri muventura ntishobora kurangira ibi bose wowe urareba hariyo ibintu se yuko yarangira uvuze gutyo nari mfitemo ikibazo ngomba kuza kukubaza wenda tukiri aho ngaho iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ntabwo izarangira oye imarwe nande se none se iyi nzara yaje mu isi bavuga ngo niyo yabiteje ntabwo izarangira ashwe kandi ubu tugiye kubura imvura uyu mwaka nta musaruro none se iyi ntambara iri kubera muri Congo ntabwo izarangira ashwe ngo faze oya
abantu bashaka kumwe ubagira ngo abantu bakomeza bumve kubaza mu ntambara iteka ryose koko jewe simpanura jewe navuga nkurikije nk'umushakashatsi kandi kindi kitondera nziko satani arimo akora kandi arihutishaga kandi nzi yuko ibintu biri muri gahunda y'ikijyanye n'icyo bita Global 2000 hari ikiri cyo bita ariko twize kukiganiraho ngira ikihe ikitwa Global 2000 report iyo ngiyo irimo intego z'ikinyejana cya 2021 zigera kuri 2021 nazo izo ntego twigize kuzigana ntazo twize twarazize twazivuzeho cyane wewe wa izihe intego 2021 za Illuminati twarazize nuko musara yavuze ku bundi buryo yavuze ku bundi buryo urumva neza rero ibyo ngibyo ziriya ntego intego ya 11 iravuga ngo tugomba gukora uko dushoboye ngo tugashyiraho conflicts mu isi yose hakabaho za conflict cyangwa conflicts cyangwa imidugararo ku buryo abantu b'ibihugu byose bazananirwa ibyo bintu kubyikuramo maze bagahebura urwaje muri ya gahunda yo kuvuga ngo turamanitse niba hari ubundi butabazi bwaboneka nibuze budufashe byumvikane ko icyo gihe gisubizo ni ukuvuga ngo agomba kubaho leta imwe igategeka isi ibihugu mwese kuko ari igiye gusohoza ibyo bashakaga kandi iyo leta kuki ishyirwa hose ubona ko tugiye kwinjira mu kiganiro bwacyo iyo leta igomba gushyirwaho ni porogaramu yatangiye tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'1776 leta imwe igomba kuyobora isi yesi nibwo yatangiye icyo gihe gahunda iyo leta ubwayo nishe igiye gushyirwaho izasimbura iyo rundi kuko izabishyiraho ubwami bwa gikristo ibu yiro ni iragaragara yuko mu gubere feria irananiwe yesi gute se gute kandi uri kutwereka ko ahubwo ibyo byose birimo kuba aribo babikora n'ubundi uwo murimo wabo badufasha amaboko kugira ngo bakore ibintu biduprovoka hanyuma nibananirwa noneho dutekereze igikomeye kirenze icyo ngicyo ngiye kuvuga nk'urugero sinzi impamvu abanyafurika tujya dutekereza urashaka kumbwira yuko genocide iba ahangaha mu Rwanda uribwira yuko imbaraga zo kuyihagarika ntabwo zari zihari mu isegonda rimwe byaba kuba birangiye nubwo hatazi imbaraga ziriya zikomeye rwose nabi n'ibihugu bidukikije bavuga ati uganda n'uburundi ntibambuke byari gasa gutwara iminsi ingana ntako kanya ariko barabirebaga bati babireba wagira ngo ngiye kureba ngo ugiye guhindura ikibazo kigiye kuba international ubwo uzaba wivayitize other forces to come in bakagumaho ntimugende rero ikintu cyashekeje ubufaransa ko ari umwami mu bami icumi bategeka isi ngo rwarasabye kandi ngo rwasabye guhagaragaje ikibazo mbere gutabara aho rukomeye kuko barabonye yuko birangiye abantu bashize abandi barimo barahunga kandi muri abo bahunga harimo ababo batagomba kugwa mu maboko y'umwanzi wabo bakamenya ukuri kw'ibyabaye niyo mpamvu ngo ibintu byose ntibisobanutse ninde wakoze genocide ninde burashe indege ibyo bagahora muri ibyo ninde wakoze ibi bagahora babigarura noneho kugeza igihe bazabihindura noneho na victime uhita guha akabaye victime wabaye victime ukaba wari ugirwaho n'urubanza biriya ni imikorere y'abanazi n'abanazi icyo bakoraga icyaha cyabo bwite ni wowe wazaga byarangiraga ari wowe ukiryozwa kandi aribo bagikoze yesi ni sisitemu ya nawe yabafashe se y'abanazi y'abanazi that is the way forward niko isi imeze mbese abanazi ngo baragiye abanazi ni ideology mbese putin ya rwanda ku bitabariya bo kwa zelensky abahuriye ariko murashaka kutuvaho mwaganda mwifitiye n'abanzi bacu b'abanazi ariko maze tukiri aho ngenda gusubiza inyuma gatoya wayi kubera iki uvuze ko izi ntambara zitazahagarara uburusiya na ukraine kuki uvuze ko iyi nzara yaje bavuga ko yaturutse kuri ziriya ntambara hagati ya ukraine n'uburusiya ngo n'ibibazo mu isi byabaye ibibazo by'inzara n'ubukene biraturuka kuri ya ntambara iri hagati ya ukraine n'uburusiya cyangwa nabyo biri muri sisiteme yabo bateguye kera ikindi kuki uvuze ko muri congo ibyaye mu venetura na bariya na cya gisirikare cyangwa icyitwa ngo iki ukavuga ngo ntabwo bizahagarara kubera icyo ubivuze ntabwo ushobora guhagarara kubera ko ese ahubwo banza wibaze kuki biriho
mpamvu biriho nyine yamuvuye turumva agiye kwishakira gafaranga ndabara gafaranga babwishije muri eh bo barashaka kurwanda ngo batahe baje mu gihugu cyako ni impunzi abuze uko nabakongomani nabakongomani nyine nabakize none ziko kibabirukanye kandi ari igihugu cyabo usanje burenge ko babirukanye burabahuye erega ari n'ikindi kintu burenge bo ntabwo ari ahagara abakongomani reka twe ko nyafrika dufite ikibazo Eu ganhei no mundo, eu era assim, sabe? Eu ganhei muito dinheiro, ganhei muito dinheiro. Que você pava, pava, chuta, visa me cair. O mundo é haria, a rua do guarda do haz, haria, o anjo guisha. Eu vou ganhar o guisha, o mova. Eu vou ganhar baria, mano, vai haria zaruto. Baria, mano, o guisha haria, a rua está brilhando, zomba, zamasisi, no guarda. Guau, zaruto guarda. O ano mudou nilo. Haria o vitada, Rwanda State. Akaburi cyo tada Rwanda Nation. Mhm. Ne? None se haba ya Kongo guti. Umva. Iyo tuvuze the Nation of Rwanda, ntabwo tuvuga Rwanda n'imipaka. Mhm. Abanyarwanda bose batuye. Ni Rwanda. Ni Rwanda, era ni Rwanda. Kuko bose ni abanyarwanda bari. Ni abanyarwanda bahatuye. Usibye no kwa abanyarwanda bahatuye. Nta nubwo bari abahinza. Ahubwo bari abanyarwanda bategekwa n'umwami w'Urwanda. Kuva kera kuva kera noneho bavuga ni kinyarwanda noneho ikinyarwanda kiravugwa muri bufumbira hariya hakurya hariya za kisoro hariya zabonaga na uvi nduruzi wazivugira ukagenda ukagirira za masisi imbere no kuzabukuje nk'iriya hafi na za rubero ikibazo abanyarwanda bagiye kubera gutotezwa n'ururimi rugenda rutagaciye akaza bitwa ngo naba abahumbi n'abandi nk'abwo bakahatu ariko hariya n'abanyarwanda none icyo bakoze kubera ko ingufu z'abanyarwanda kuva kera barazite icyo bakoze bakoze uko bashobora kugira abanyarwanda babagire bate babakorera ibintu bibiri by'ingenzi igenda nemera icya mbere kubatandukanya bashingiye ku kuri karemano yabo abamwe ari abahutu abandi ari abatutsi ari abatwa bikaba intandaro yo kuryana ubwabo ibyo n'ahari abantu barabihashyize niyo mpamvu uzumva bihakanye ubunyarwanda kandi n'abanyarwanda biyita abahutu abandi biyita abatutsi ngo sisi watutsi wa Kongo sisi wahutu wa Kongo ibyo ntibijya bibaho ejo bundi barabacyuriye buramurongo ariko ibyo muvuga ngo abahutu nta tribe n'imwe nta bwoko bwitwa abahutu mu moko ya Kongo kandi bakaba barabatsinda abantu barabazungurikana barajya bazi ngo nibihakana u Rwanda barabaruhutse babaye abakongomani kumbe baragwa mu mutego ariko ibyo nta wabihagarika uko icyambere na mbere baradufashe baraturuka badukuramo ubwenge Kongo mu mwaka w'icyamagana inani mirongo inani na kane bajya gukora icyo bita the partition of Africa kugira ngo Afurika bayikemu bike Kongo ntiyari iriho ariko u Rwanda rwari ruhari kuko u Rwanda cyari igihugu gifite n'ubuyobozi gifite n'uko kimeze niyo mpamvu nkubwira n'abanyamurenge kuba ngo ntabwo ari abanyekongo ntabwo ari byo Kongo yabaye igihugu ari uko bayibeshye uko bakase kiriya gice cya Afurika cyitwa Kongo bakavuga ati ikintu cyitwa Kongo bakagita batyo ubundi babitaga ngo ni Kongo mbirigi noneho barangiza bo bagatangira kureba amoko arimo amwe bakayagenera buri ababirigi nibo bambuye abanyamurenge ubwene gihugu mu cya 1933 icyari kigamijwe cyari iki se kwari ukuvuga ngo abanyafurika kubategeka you have to divide them and we can ugomba kubatandukanya imbaraga zabo zakabaye zihura ukazigira kandi ab'ingenzi muri bo ubona bashobora kugira ubwenge abugomba kuba ari buhashya ugapyinagaza ni bande se muri kano karere k'ibiyaga bigari yewe kano karere kose ndakaza muri central eastern central africa ntabwo bameze nk'abanyarwanda rero reka mbikubwire abanyarwanda nibo bakaza kuva kuri atlantic coast kugera kuri indian ocean abanyarwanda bameze nk'abanyarwanda abo ntasha abo biri abo muri west africa singiyeyo biri bya ba mansa musa bakera bande cyangwa se abazumba ni barabo bo mu burezi sahara
ariko twebwe hano muri nta bantu bimeze nk'abanyarwanda ubu icyo cyatse kuvuga ni iki kubirebana no kuba bari advanced no mu butwari no kumenya no kwihagararaho no kuba abantu bujuje erega bari no kuba umuntu erega wese umuntu ufata umuntu bakamubaga umuntu akamurya abantu bakaserebura akamurya kandi bakanaserebura abanyarwanda bishe abantu ndangira byemera bakora amakosa ariko ni ikintu baremewemo kugira ngo bapinagazwe bashyirwe hasi kuko icyari kirazira barabanje barakibaka abakabaye amaso y'ubwo bwoko bw'abanyarwanda babakuraho bavana nk'abami n'abatwa n'abandi bantu bari bafite intuzi no bakajya bareba abantu bari basanzwe ari nk'abanyamusozi n'iki bakaba bishaza ku ntebe z'ubutware bakaba bagira ijambo n'ururimi n'imikini ruragure ko ndabashaka kuvuga ubushinyarwanda nk'ubwo bicyuvuga nta muri cyari kinyarwanda ose umuntu abwira ngo ndikumva abantu bavuga ndikumva ntabwo ari kinyarwanda Aze. Ngo urako rikise. Ngo ndimo kurya. Nuriye si kinyarwanda. Ashwi. Ni ndikurya se. Oya, ugushaka kuvuga ikinyarwanda ni iki? Icyo ushaka kuvuga? Oya, utwo tuntu tubiri. Ndikumva ndikurya. Ndimo kurya. Ndikumva ndimo. Ntabwo ari kinyarwanda. Ariko uvuga ngo ndikurya. Ndikurya na ndimo kurya byose ni bibwe. None ikinyarwanda kiri cyanyacyo ni iki? Ikinyarwanda cyanyacyo twicyo twasanze barakozagura kuri iki kavutse indarya atari ijambo ryakundaga kuvuga wowe turakora iki ndafungura katuvuge reka tubyemere dushyire muri ubu sino ubivuze nabi oya ahubwo nibwo ubivuze nabi ahubwo ndimo nyine n'igikorwa kiri gukorwa okay ndabona ururimi ariko ni influence ikomoka mu rukiga ni influence ndabona ururimi rw'ikinyarwanda cy'umwe ikinyarwanda cyanditse muri bibiliya iyo dufata yuko ari ikinyarwanda cyo mu mbere bahereyeho gute kandi mbona hari abantu benshi bamaze kugihinyura iki kinyarwanda cyo muri bibiliya bagihinyura kandi baba batakizi bavuga yuko atari ikinyarwanda ariyo mpamvu bajya gucukumbura no mu zindi ndimi erega baracukumbura se niba mu kinyarwanda abakoze translation bahinduye bafite aho bibeshye bajya gucukumbura mu zindi ntacyakirimo ngo nabo ni abantu bawundi dusubire kuri twashaka kuvuga wari kuri bya Kongo kuri abanyarwanda hari hose ngo ari u Rwanda yes kuba rwari u Rwanda ndakwereka nashaka kwifasayiza iyo kintu yuko abanyarwanda jyewe aya makuru muri East Africa ndayazi ubucuruzi bwinshi ndayizi abo muri Central Africa cyane cyane abo muri Kongo nabo narabamenye ubundi muri urwo myumvire mindset no gutekereza no kwibwira bari abantu bari hasi cyane yahoze ndeba i Bugande hari umuminisitiri wapfuye w'umusirikare kubera yuko bamwe baze Museveni bahoze barya inyama bishimye ko uwo muntu yapfuye yuko uwo muntu yapfuye ubundi mu muco wa kimuntu uwo ni ukuvuga ko abantu barimo bararenga ubumuntu bariho inyamaswa kuko umuntu niba yanapfuye yari afite ibyo yakoraga wenda byari bibi ibyo ari byose niba hari ibyo uvuga ngo ni bibi ariko afite n'ibyiza yakoze hari n'abandi bavuga ati hari ibyiza ibi n'ibi n'ibi yakoze icyaka byinshi ushaka kumugira umwere cyangwa kumucira urubanza ariko ndavuga ngo ko amaze gupfa kandi ukaba umushinja ibibi kandi nawe uri mubi kuko nta muntu uri ku rwego ruvuga ngo yakwicara yagacira abandi imanza nawe ni mubi noneho kandi wakumva ibyo bamurega cyane cyane igihe ko nurabyumvise usanga ari ibintu n'undi muntu wese ubabaye yavuga cyangwa yakora ndetse yakora ibirenzeho ariko kuko ari abantu bari basanzwe bafite impamvu bashaka yo kugira ngo bitwaze icyo kintu bakubaha kuri cya kindi yavuze kandi icyo yavuze nk'umuyobozi ushinzwe umutekano icyo gihe nk'umuntu wari ushobora kuba yavuga ati nimukomeza gukora ibi haraza kuba ibi kuko leta ni kintu ndetse bibiri avuga ngo umutware ntabwo yitwariza inkota ubusa kugira ngo yikubitishe abanyabyaha none se ubundi leta itarengeye twese tumere nka Somalia igihugu kijye mu magi cyangwa biriya byo muri Congo usanga buri murenge ufite abawuyobora bitwaje intwaro niba bafite ijambo noneho basigaye bacikamo n'ibice ugasanga niba hari umutwe w'abamayimayi uri ahangaha ufite nk'abantu 300 abayobozi batakumvikana umwe akavana mwaba akagenda akajya gushinga icyicaro cye hakurya hariya none ibyo bintu dose kandi wiriya afford that ariko bariya ntabwo ayo maso bagize bayafite kandi bariya bano batuyobora bayobora isi
gidashaka ko twinjira mu hano ko nibyo kutwereka mu kanya eh bafite gahunda yitwa somalization of Africa somalization bivuga ngo Somalia kuri asa Somalia yabaye ariko ibihugu byose hose muri Africa mere gutyo hamere kuriya ibihugu bipfe birangira no baje baza bagutora gure gusaba kugira ngo mwebwe ubutwarire ubutunzi bagire gute byose ariko uriya twaraniza ukuntu kutwicukura bya kuborohera uzukuntu bishe savimbi ndetse savimbi ukabonye inkubi mu kubita nk'ibi ngibi byandize muzicyanisha yumva ngo baze ari byakurize norose ndawe ndaje nayo ibyo rwahera abo bende wajya nibo bandi usubiye ko ngiye n'ubundi sivuga ngo bahungire je nababwiye ngo ntabwo nahungira ngo bahabere yabo ariko ari kintu dushobora kuzakuraho none se pase tukira aho ngaho ubwo ishusho duhaye ituma irantambara muri Kongo itazashira nk'iyihe nuko bijyanye n'umugambi w'ishyinja gihumbi w'ikinyejana cya 2021 yari cyo cyanemera yuko ahantu hose hagomba kureba ukuntu habi imvururu ahantu hose hari imvururu ntabwo aho kujya mu zirangiye barazongeza reba nk'ubungubu nkubazanye abasirikare ba Kenya n'abo Burundi bariya abantu bagiye gutegura biriya bintu babaje gutekereza babazanye muri Kongo ngo nibo baje gwoshe ntambara gwoshe ntambara bafasha leta gukurwanya iki inyeshyamba yes inyeshyamba se ziriya nyeshyamba nyinshi ziriho kubera yuko n'abantu bishyize hamwe bamwe barwanya ko inyeshyamba zirazabicanye zibamereye nabi urugero ni nk'abantu bitwa abahema baribo bicwa n'abantu n'abamayimayi bitwa n'aba n'abari koreto n'abari korodo bo mu bwoko bw'abarindo babatukwa baba mu ishyamba bafite ingobe ziho by'ubushinwa babahige baza bagafata abantu bakica baga abantu nk'abo ngabo se wazabashyira ku rwego se kuko cya mbere na mbere ntimwabahaye uburyo bwo kujya mu babanze baba abantu bari abantu b'abanyamusozi ari abahige ari nk'utunyamaswa none nibo babaye abatwari bafite intwaro ubwenge bwabo ntabwo bushobora ko iyo ntuza bahita ngo ni kodeko ya kodeko so iryo shyirahamwe kodeko hari abitwa ngo ni inyatura bo bagomba gufatira baravuga ngo bararengera inyungu z'abahutu bareba iriya ntuza emuvetura bashobora kufata nk'igisirikare cy'abatutsi deje mugimwije mu by'amoko ubwo rero iyo ngibyo niyo bagomba gupromotinga mugomba kumarana aha none Burusiya kuki uvuga ngo irantambara ntizarangira kandi ntambara yamaze gushyikirwa yuko ari intambara hagati y'abakomunisiti n'abanazi izarangira site ntabwo wabonye yuko n'ibyo kurya gazi bagombaga kuzaha abadage bayitwitse ubu ngubu burayi baza guhana ikibazo ubukonje buhari cyane bushobora gutwara abantu benshi cyane ubona iherezo ry'iriya ntambara ririhe intambara ye uko mireba hari gahunda ikubiye mu ntego yabo ya cyenda yo kujya bashaza intambara mu bihugu byateye imbere bikarwana byaba ngombwa zigahagarara ariko kandi bagomba bagashoza izindi kugira ngo izo ntambara ziproronje bitume ahantu hose abantu benshi ya gahunda y'abantu miliyari eshatu bapfa bagashira ubuze miliyari eshatu mpita nibuka muri bino bihe bya korona ho yari izengereje isi hirya hino hari ibiganiro nka bitatu twakoze ugaruka ku kintu kirebana no gupfa kw'abantu miliyari eshatu urongera ugaruka ku ijambo ngo muri 2025 hari inama y'abadayimoni izabaho ati kandi mwiteke ko hari ibintu bikomeye bizahaba none paseri ko turi mu 2022 ubwo hasigaye imyaka itatu n'amezi none wowe nk'umuntu nkawe wavuze iki kintu ubu uracyabihamye neza ko hari ibintu bizabaho 2025 yes none subikurahe ibyo nicyo bibaje bambaza njyewe uburyo ibintu byiga nabonye bijye mu ishuri ibintu byanjye byiga mu buryo butatu njyewe nize isomo ryitwa stigmatized knowledge stigmatized knowledge ni ubumenyi ugenda ubona zimwe mu nyandiko ushobora kubona mu bitabo ntabwo bifite ahangaha ushobora kubona muri za kuri websites zimwe bitamu kuri interineti ifite ikintu yakoze gikomeye cyane
nuko muri giye kirekire n'abavuga ngo bakabahagarika abandi bantu menye uko bimeze ngo ari umugabo witwaga David Vaughan Ike yakuyeho ntandi byo bivuga ntabwo bikigaragara uko yari amaze kugaragaza akaga gakomeye cyane kagiye kuzura n'umuyoboro wa 5G iriya internet iruka cyane kandi ntabwo iraza kandi wayivuze mbere yivuze mbere yuko izo nsinga ziza zayo zatuma abantu benshi barwara indwara ya kanseri why uko ni za rukuruzi they attract cyo nacyo ni somo kwatractinga gukura amashanyarazi ava mu kiringiti cyitwa ionosphere bigashobora kuba byaza mu isi bikaza bigakora gatera abantu indwara zikomeye cyane so rero hamwe n'ibyo ngibyo wende cyo ni ikindi kintu kiri certificate uzi uko ari program mu mwaka w'2025 ikingenzi gikomeye muri byo abadayimoni nubwo bazaza gukora iyo nama n'ubundi byo bazakora byarateguwe gukora ikintu cyo bita ikingenzi kigaragara nabwira abantu nicyo bita owning the weather owning the weather bivuze ubushobozi bwo kugenzura ikintu cyitwa ikirere nimvuga ikirere mu kinyarwanda ngo bibworohe ikirere kiduha imvura kirere kikaduha izuba kikaduha imicyo kwa imicyo imvura izuba n'izuba byake kuko turabikeneye byose nk'ubu ngubu kamubaze warabona abantu kuva bavuka urabona abantu mu kwezi ku kwezi kwa gatatu kwa karindwi kwa munani abantu bamaze gushyira imbuto mu gitaka kubera imvura yaguye none ubu ngubu aho nagiye mbona ibigori aho kugira ngo hamere bitatu haramera kimwe icyo ni ikimenyetso kigaragaza inzara n'umwimbu muke cyane cyangwa umusaruro uzaba muke cyane hari abatari kuko twe turi abahinzi ugenda umuhinzi ndashaka twakaba nk'ubu imvura yaguye ubu ngaho yaguye ejo nabo bazatera ibigori ya twarimo tuvuga yuko abantu gutera ibigori nk'ubu abantu batera ukwe umwaka ubundi gutera kuba mu kwezi nibura kwa cyenda hagati kuba ngo tukibura nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu tujye mu ihinga abantu bagahinga rona hangaha kiba ari ikibazo kandi imvura ishobora gucika hakiri kare hakaza naho ibindi bibazo ibi byose biri muri ya gahunda nakubwiraga ijyanye no kugira ngo uwicyo bita kugenzura ikirere ubwo babikore wakomeje kugenda uvuga iyo turimo kuvuga akenshi dukunda kugaruka ngo ba nibo babikora nibo bagira gutya abantu benshi rero bakunda kugira confusion abo babikora ni bandi ubundi iyo tuvuze twahuranyije tuvuga ngo ni aba Illuminati twasobanuye aba Illuminati icyo ari cyo noneho wenda sinzi niba twabishyira mu kiganiro kiriya cya kabiri nakubazaga ngo kubera iki wowe uvuze uti Uburusiya iriya ntambara ngo ntabwo izarangira uravuze uti n'ubu ngubu Burayi nabwo bugiye kubigenderamo ngo batwitse gaze yagomba kujyayo kubera iki itazarangira kandi aribo bayiteza niba bagomba kuyihagarika impamvu bayiteza ntabwo byari byagera ku ntego barateza iriya ntambara kugira ngo ibyo bashaka kugira ngo babigereho ntabwo se wari wumva ubuhanuzi bukomeye cyane bugaragaza yuko Uburusiya buzasenya Uburayi ngo na papa bukamwica ubwo buhanuzi ni uherutse no kubumaho bwa wa mukecuru w'umunyanoruveje yes ariko ubu papa muzahura n'ikibazo gikomeye cyane ibyo ngibyo sinshaka kubyita kuko ngo ni ibintu byazanywe na uriya mukobwa bariya bakobwa muri Fatima y'i Portugal ubwo Bikira Mariya ngo yabonekeraga yani wazanye ubwo buhanuzi ubu buhanuzi bumeze bute yuko Burusiya bugizwe n'abakominisiti kugenda ntabona nzi yuko abakominisiti bazagaruka ariko bufite amakuru yuko ariyo politiki filozofi igomba kuyobora abantu mu minsi iri imbere mu bukungu no muri politiki no mu mibereho y'abantu iyi politiki y'abakominisiti se communism as a political philosophy ni igomba kuyobora isi yes none se bikaba impamvu bateje iriya ntambara ariyo ntego bashaka kugeraho
kimwe mu bintu bigamije kugira ngo no communism yemekwe uko niyo Satani azakoresha kuyobare bari mu isi nibyo ntambara nayo irimo tugaruke gato ya kucyorewe mu kanya na n'inkwaje kindi n'inkwaje ngo kubera iki wahamije ukavuga ngo muri 2025 ngo hari inama y'abadayimoni 2025 ngo hazaba ikintu gikomeye cyane ubikomora hehe ibyo bintu bivuga nibyo nkubwira ibyo kugira ngo gye mbimenye ni inkuru nataye aho nkura makuru amakuru yibanga buri gihe muri byo bita ngo ni stigmatized knowledge nabikuye ahantu ni inyandiko mfite yagombaga kubaho nyitega amatwi ndayumva ndonyanda igenzura nihuza nibihe nibaza n'impamvu yabyo nza guhubona igitabo noneho kibishikishimangira yuko muri uwo mwaka ikintu gitega kingenzi kizakorwa ari ukwigarurira ikintu kitwa weather ikirere ku buryo bizajya byorohera abantu kuba umwanya wo kudufatira embarago mu by'ubukungu bagufatira embarago mu by'ikirere cyawe kugikontrola baguteza inzara cyangwa amapfa cyangwa imyuzure ubukene bukabatera ku buryo ntacyo mwageraho ugasigaramo basabaho abantu bashira abantu bwabo bakigaragambya bibo bibereye hariya bagahirika leta bakayikuraho kandi mara gukoraho leta bakaba nta kiri kintu bakora icyo ni kimwe kizabaho 2025 yes ikindi kizabaho ni iki kuko ndashaka kugera kuri miliyari 3 wavuze zapfa njyewe ni ikintu nshaka kumenya urabona hari umuntu duherutse gutumira atanga ikiganiro agaragaza ngo 2027 ngo nibwo imperuka izaba avuga ukuntu Yesu azagaruka ashingiye ngo kubirebana n'iremwa ry'isi ngo ku kinyagihumbi cya gatandatu byose abyinjiramo aho rero nagize amatsiko abanse ibi bintu ko numva byenda guhuza nk'ibyo Pastor Musisi yavuze 2025 yaba wenda ari ukuri yagiye imbere wenda ari cyo kintu gikomeye kizabaho urumva jye iyo umuntu yayobye mu by'iyobokamana abapfuye nabi uko iby'iyobokamana iyo biyobemo ariko kandi nibyo byakaba bidufasha bari bibi cyane abo ngabo bose Satani yarabahamagaye hari idini ryonzi ribara rityo ryo ribara imyaka 600 ndikabara rikaza kugeza kuri 2027 Yesu kuko bamubara yuko aribwo yagiye mu ijuru cyangwa nibwo yabambwe isinzi ibintu nk'ibyo ngibyo noneho barangiza bakongera bakabara ubukuvu bwo kuza kugera none icyo barwana cyo nuko imyaka 2000 noneho ngo 600 yuzura bavuga yuko Yesu ajya mu ijuru cyagiye mbese gahunda irangira yo ku isi byari imyaka 400 none ubu rero imyaka kuri bo 2000 yuzuye kuko turabara 2025 na gatanu na kabiri 2022 ariko baze uhereye Yesu agiye mu ijuru ntabwo yabyakaba ntabwo imyaka 2000 bayakageze no icyo gihe bo ntabwo babariye Yesu yavukiye ntabwo ibyo bibara babariye Yesu yagendeye ubwo mu kugenda imyaka 2000 yari yuzuye none rero imyaka 2027 kuko hari ubushakashatsi bwerekana ko Yesu yavutse mu mwaka wa 4 mbere ye mbere y'ivuka rye ubwo ni imyaka 4 yavutse ku wa 4 nuvuga ngo baraga batuka hejuru nuvuga ngo umwanya wo gutangira kubara umwaka wa mbere wakabaye uwa mbere mu by'ukuri ni uwa 5 wakabaye uwa 5 hari imyaka 4 batakaje ariko bahise batangira kuri 0 noneho ini bivuyemo iba iratakaye iyo tuvuze ngo Yesu iyo tuvuze ngo iyi myaka runaka ubu nk'ubu ngo tubara imyaka 2020 2022 uhereye ryari se mu ivuka ni ku ivuka rya Yesu ariko yakaba ari imyaka ubundi kuva Yesu avutse ubu ni imyaka 2026 gute kuko batangiye kubara bibeshya imyaka 4
iyo myaka ineri yabaye cyangwa ritaraba yari yarabaye uko yari ariho n'ese umuntu atangira kumbara ruko ariho nagira ngo ahubwo iyo myaka bavuga kuko babona babaraga baturutse ku miriro bamanuka hasi Yesu akaba yaravutse bitaragira kuri zero ahubwo habura imyaka ine ngo iyo myaka irangire yes uko bo zero bo Yesu baburiye imyaka ine niba baramwibye barayibwibye baburiye imyaka ine ni ukuvuga ngo babara iryo dini ni idini rihe ni idini rihe naba barwo sababundo abantu bari active muri iminsi bashushye imitwe kare abadive barashushye barashushye cyane abandi se bugira ngo harabandi bavuga bene wacu bari za kibeho barareba muzuba ngo ni imigisha igiye guturuka bakagera mu mazi yabo abandi muri abarokore dureje ubundi bari bashashanye ngo Afrika imipaka igiye kuvaho tujye tuvaha tugende tujye Tanzania ntawo gufasheho babivanye ibyo babivanye ngo ni ubuhanuzi yaye hari wabihanuye ngo imipaka igiye gukurwaho yose igiye gukurwaho ndetse abantu bahana imigisha arababwira ati ufite akantu umufuka n'agakuremo ngo ntabwo kakirake ngo kabaye akimana ariko basi uvuze ishinga oya turugarijwe uvuze urumva amadini ubundi Alice Bailey umugirwa kazi wa Illuminati yavuze ko amadini agomba gukoreshwa nk'ikinyabiziga kizafasha kwihutisha umuriro muri mu Antikristo mwisi nibyo ibi ngibi turimo uvuze uryo ngiye wo mita nibuka ko giterane nabonye ejo bundi n'umuntu anyoreje link kinago nyirago nari nkizi nago nakibaye mose nanabiza uko bimeze ariko anyoreza link giterane cya Afrika haguruka cyabere hari ikiga urumva ngo bari barimo gusoza ariko mbona abantu bazanye ibitambaro abandi bazanye ibiti abandi bazanye ibiki apotre yitwaza abamurikisha amaboko bose bo kugira gutya avuga abwira abantu ati wako wazanye gusa karakuzanira ibyo ushaka byose n'ose pasi ibibazo bikomeye cyane uzi kibitera se ntabwo twashoboye kumenya uwiteka Imana yacu kuko iyo tubaze kumenya uwiteka Imana yacu umuntu yakaba yatubwira iby'Imana tukabibona ko dufite aho duhuriye nayo none ntaho duhuriye nayo ikize cyose tugomba kucyemera none kubera se cyo tukiraho gandisha kubaza ikibazo Liya nivuga butumwa rimeze rite cyangwa se nubuhi butumwa Liya nivuga butumwa ryo kwamamaza kabaraka twe turabivuga nta nkomyi uko ntacyo tukirengera urabwira abantu barasa nk'abasase Liya ni ibintu byarabirebye none umugambi wa kera wacuzwe ubwo n'ubuhanuzi bwawe mu buramanuka none ubuvuga yuko n'imipaka ikuweho ikuweho hega ni byinshi byavuzwe ubu dufite amasezerano y'ibipfunyika twikoreye ntiwabigura pazi ubundi buriya ntibizabaho wabivuze ko nawe atoroshya akazi nako kankubaze niba turi abahanuzi ubundi biri kivugura kizi mu Efeso iravuga ngo bamwe yabahaye kuba intumwa ze intumwa ze nk'uko Uwiteka yatumaga abahanuzi be none twise intumwa kandi tukita n'abahanuzi bose shaka kwata ku muntu nk'umuntu individuel kuko umuntu afite ibibazo bye nawe ariko kavuge imivugire nabonye itari myiza kino gihe cy'imperuka cyo kwamariza Kristo kuza kuki tugomba gutandukana na Paul kuki tugomba gutandukana na Petero kuki tugomba gutandukana na Yakobo na Yuda abo navuga binkwakuzi banditse muri Bibiliya ibyo bavuze ntabwo bigeze bavuga ibintu bya prosperity ntabwo bigeze bavuga ibintu by'iterambere ntabwo bavuze ibintu byo gukomera kw'ibihugu na Isiraeli ntibigeze bayihanurira ko izakomereka bigitangaza Yesu yavuze yuko ahubwo ugiye kugusha ishyano umujinya uzaba uri kuri ubwo bwoko niyo mpamvu bazajyanwa ari imbohe mu isezerano rishya ninde wahanuriye Isiraeli amahoro wayihanurira ute amahoro kandi yishe umwami wacu ariwe mwami wawe ubari mu gihe cy'umujinya w'Imana imyaka yose kuko aracyaha mu rwanya stilu nabwo ubu niba mu rwanya uzajya muri Isiraeli bavuga ntabwo Yesu azwi kereka ibintu byo kubya mukerarugendo gusa abantu bagenda bakajya kurenga nabagenda bakajya kuzana no gutaka bwaho bw'umugisha buhesha umugisha abo ngabo rero bari ni nabo batuma n'abayuda badashobora kwizera ese umuntu w'umuyuda ashobora kureba ufata ibitaka by'iwabo byikoreye ngo utwaye umugisha kajya kwirwa ibwira abantu biwanyu uri mu nakira umugisha wo none se wo uri umu Isiraeli
uyu muyuda nyawe cyo ntago wakwizera ariko kuri abantu bari umusazi mutwe ahubwo ibyo umubwira ntago yabyemeye atabate nabateka mitwe bariya babo yikiri ngira ukuntu niyo mpamvu twego batwita goyimu baravuga ngo twe turi nk'abantu ntago dushora kumenya imana witeka ntago tumuzi niyo mpamvu twikoreye bitaka buriya iyo vuze ntago ushora kumubwira ngo Shalom ngo yumve ndumva hano barokore bene bacu ngo Shalom ntago ushora kwibwira umuyahudi ngo gusubize mu Shalom se biri biki uramubwira amahoro se wowe amahoro uyamuhesha nkandi wowe koko no eh ah niyo mpamvu baradusuzugura kandi bakaba badutsinda eh twebwe ntacyo twabamariye none se pase wowe uravuga uti Pahuro Yakobo Yuda n'abandi bose urabarondoye nari nkubajije ese riravuga butumwa ntahantu ihuwe n'ibyo byaba Pahuro ndonye nakubwira ni uyu muntu bivuze kafite imbaraga mu isi uri nibizasoroye niwasanga imipaka igiye kukurwaho koko ese namusikureho cyaba ari igikorwa cyamwuka iyi kandi yavuze ko ari Imana ibivuze n'ese abantu baragura ubuntu dufite abapfumu nk'abamagayari na binyirabiyoro uzagende uri abantu bategereje yivuze magana abantu bahurura bataga amatwi ngo bumve eh bamutega amatwi none se ntabyo yagize yari hano ari n'umuhanuzi njye numva muri iyi minsi ugenda wiyasira ngo yahanuye ngo urupfu rwa Habyarimana ubuta gatabazi Meshaki umuntu akarira kuri ukiri imyaka n'imbyanirwa eh Meshaki ngo yaramuhanuriye rero no that is ibyo ni ntuza ni sosare ni it's actually ni 1430 kuragurira kubwira abantu ibintu bizababaho kandi ubundi muri bibiliya iyo waraguriraga abantu kabwira ibintu bizababaho ubundi wagombaga kwicwa ntabwo bibiliya yemera umuntu uragura uzubwo no kuragura si ubuhanuzi yajyanye guhanura se bite ubuhanuzi bw'uwiteka uva Imana ariyo yamutumye ngo abwire Habyarimana Meshaki nkanyuma ngo bikore iki ngi mubwire yuko ubwami bw'ibukoyo nkuko Daniel byagenze baburona abwira Nebukadineza nukuvuga ngo eh oya ntuze pasi biriya igaragaza ko Daniel ubwiye Nebukadineza ati ubwami bambe Belshazzar yaramubwiye ngo ese kankubaze eh ubundi Habyarimana mbere yuko apfa kugeza ku munsi yapfiriyo nicyo yarakeneye kumva uretse nibyo ntarugwa akeneye kumva umuntu amugambi ngo amayivuyeho we ni umwami ntabwo ushaka kuri umwami ubu yarakeneye kwakira Yesu akihana ibyo bintu bisigaye ntubimbaze ingoma n'ubundi zizavaho ntabwo uzabonka igiti kuvuga ibintu bizaba kandi byarateguwe n'ubundi ntabwo nta kintu ntacyo rufashije uwo muntu Habyarimana yarakenewe kubwirwa Yesu Kristo kuko ubwo yari umugera aterekeraga nabari abantu bafatanyaga nawe mpamvu nyine Imana yamuvanyeho none se nta muntu Imana izavanaho ku isi ubundi ukanongera mbivuge nahuranyije ubu bwami buriho butegeka isi ntabwo ari Habyarimana twe tuvuga ibintu mu buryo bwaguye twe turareba isi iyoborwa nande nk'umubumbe nyine isi nk'umubumbe iyoborwa na Satani n'abambari be n'imikorere ye abandi bose ni nk'uko areba abanyumba kumi bisanga bari muri system niyo mpamvu bakurikiza ibyo babwirwa for example Habyarimana uzi ko yari bari bamubujije gusinya amasezerano ya Arusha bari bamubujije eh nibo bamubujije se mwese icyatumye asapfa ari iki twe tubwire tuti Magufuli yazize gushaka gukora iki ubundi yese ariko ntabwo abantu babyumva ni ukuvuga ngo amasezerano ya Arusha yagombaga kuzana amahoro mu Rwanda kandi ibyo bikaba bihabanye na gahunda yo kumena amaraso yarayasinye Habyarimana arazara nabivuga rwose uburyo avuye yabigize asubiyeyo amasezerano yari yarashisimwe kera ariko wari utaravukagira ayo makuru yose ntazi pase yose ntiyazi narindiho amasezerano yari yarasinywe hanyuma hari icyamujyanyeyo kwari uguhamagarwa n'abayobozi be bamukikije barimo n'abari yanyerere yarakiriho n'abandi ngo bamugondoze ngo yashyire mu bikorwa kandi yavuyeyo yemeye kuyashyira mu bikorwa none pazi ibyo bintu urabihuza ute no kuba uri yaramuhanuriye yuko azapfa kandi arimivuze ngo na Belshazzar yabihanuriwe na Daniel ubushatse kwerekana ngo n'ubundi yatari kubihanura byari kuzabaho
Belushazari bamushize no baguma kumukura umugambi hari cyo bita kugambirira Imana yifite uko yaragambiriye kugambirira ku Imana ko gukiza umuntu ufite icyo twita ibyiciro igihe rero cyane Nebukadnezari cyari igihe cy'iseruro rya kera ntabwo cyari igihe cya Kristo icyo gihe kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana nuko yahindukiraga amategeko ya Mose abanyamahanga nk'abariya bose icyo bazize Nebukadnezari urwagomba urwisha umuhungu we n'urwagomba kuba rwaramwishe ariko Imana ntiyabikoze Imana yabwiye Belushazari iramubwira ngo yewe Belushazari kuko wamenye ibingibi kandi ukabimenya neza yu naso akiriho yakaba yasize umurage wo kugira ngo abantu bose bazubashye Imana ya Isirayeli kandi ngo utazubaha Imana ya Isirayeli iwabo hazahinduka icyavu muri iyo mpamvu tsirwe n'urubanza kuko ntibashoboye kubaha ibyabaye kuri so ubwo yamaraga n'imyaka irindwi arisha nk'inka ibyo ntibashoboye kubitekereza ahubwo waraje uranywa uhamagara ishoreke n'abandi bose ishoreke zawe n'abandi usuzugura ibikombe by'Uwiteka Imana urabona babizanye mu binywere mw'inzoga Nebukadnezari ikintu atakoze hariho abantu nyine niyo mpamvu twebwe Bibiliya iravuga ngo twebwe tuzazira akabarore twasuzugwe urumva rero ibyo uwo yakoze Belushazari n'ubundi yagomeye Uwiteka niyo mpamvu Imana yagomba kubwira ko agomba kuva ku bwami ni kimwe n'uyu Habyarimana wavuze ngo yaraterekeraga agiraga gute nawe ntabwo yigeze yubaha Imana niyo mpamvu Imana akoresheje Meshake none se yende amubwire yuko nawe agomba kwiyeka nkwibarize buriya Habyarimana yigeze abwiriza ubutumwa bwiza urase yabuze abamugiyeho wowe se ufite gihamya nta gihamya afite abamubwira nk'abo ngabonyere bamubwira ngo ugiye gupfa kumubwira bati maze reka ikiganiro kirangiriza ahangaha sibyo kitubanye kirekire tutarinjira kuri ya miyoborere y'isi ngo turebe ibyiciro biyoboye turebe niba ari Imana iyoboye cyangwa niba Satani ngo twagiye twerekana bibi biyirimo n'ababikora ntabwo turabavuga ariko mu by'ukuri turashaka kugira ngo tumenye twese mbega tuyimenye tumenye isi kuko abantu barayibamo ariko ntabwo bayizi abantu barapfa buri munsi hari indirimbo najyaga baririmba ngo dore iminsi irashira irashira yihuta ngo kandi ko ishira niko abantu benshi bapfa batamenye umukiza noneho rero iyi si turayibamo ariko ntabwo tuyizi nyamara turimo turarangira tugenda umwanzi adukubita inyundo zo mu mitwe niyo mpamvu dushaka kumenya ngo abantu babyumve neza babisobanukirwe na situation zose bagenda bahagararamo bamenye ngo ibi turimo birakomoka hanaha rero ndagira ngo dusubikire ahangaha ikiganiro ahubwo niyo ngombwa dukora ikindi kijyanye n'intego twatangiranye ibyo ndabyemera ndajya mu ndangize mvuga ngo Meshaki ambabariye kuvuga izina rye n'abandi nabo bameze nkawe n'abandi benshi cyane kandi bagomba kwamamara muri kino gihe bashaka kwitwa abahanuzi bashaka kwitwa intumwa bashaka kwita ibintu byose ku bintu bwa kare ukaba ari umuhanuzi kandi ukaba anadugiteri abantu iriya muri ntuza muri Nigeria hari uwihaye iri garade ry'ikirenga i Bugande nari nzi witwa Professor Kayiwa noneho undi we yise the supersonic man of God supersonic uvuga umuhungu w'imana umugabo w'imana kabisa ariko ku rwego rumeze nk'uko hejuru y'ikirenga rumeze nk'icyogajuru baze kadusubiyaga icyo washaka kuvuga cyanyuma nicyo nashaka kuvuga abantu mureke tugaruke ku rufatiro rwo kwamaza inkuru za Yesu Kristo just being simple ntabwo ari ukurwanya ngo abantu batumenye mwera n'umuhanuzi w'Imana kuko umuntu numva neza umuntu icyantu cya mbere na mbere iyo atangiye kukubona wowe ubwo yatangira kukuba akubona nk'igitangaza uba umaze kwangirika imbere y'Imana ni abantu barebe Kristo wuvuga yuko akomeye ahindura ubugingo bwabo nayo guhorore muri ibyo bintu wibutsa abantu ibyo wavuze ibyo wakoze undi akazana ibindi bintu bishya
ubu se ko twibuka Yesu ko twibuka ibyo yakoze ibyo twamamaza kandi ntabwo tubyamamaza ngo tuvuge ngo turamaze ibyo yakoze tuvuge ibyo yakoze kugira ngo tumugaragaze nk'umuntu wabayeho w'igitangaza kandi ko mukumuhi muri we arimo turongera ubugingo buhoraho yabwiye abisirayeli ngo yaba mutanyemeraga ku magambo yanjye nibura mwakawe mwe munyizera kubwo imirimo nkora nico yashakaga ko abantu bamwizera icyo yarwanaga nacyo kuko umwizi yabayizeye imana ubu rero iyo dukomeje kutinda mu bintu mu byukuri tuba twihemukira nubwo tuba tuvuga ngo data haje amategeko n'iki ngo umuntu ntavuga kuri runaka ngo oya ni ikibazo gikomeye cyane ubu ngubu ibihe birimo birarangira murakoze rero imana baho umugisha reka ngiye ntarangiza mvuga ngo abantu ikintu bakwiriye gukora ni uko abantu bakongera guca bugufi tugashaka uburyo twasubira ku rufatiro rwiza rw'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ngo tumukorere bigishoboka kuko ibihe biro biraducika amina bwanyuma dusengera utanga adresse yawe ya adresse yanjye ubone nahangaha niho ntuye ariko ugira telefone yanjye nomero 078 50 66 76 ni nayo ibaye kuri WhatsApp umuntu yumvise ibyo mvuze bitamunejeje yanampamagara nkamwisobanuraho amubwira n'impamvu ibyo bintu bimeze kuriya icya kabiri ndatumira abantu bose yuko tugira aho utangira inyigisho zo gusubira ku butumwa bwiza aho hitwa mu Nyakabanda aho mu Nyakabanda buri cyumweru kuva saa saba kugera saa kumi izo nyigisho tuzitangira ubuntu abashoboye kuzizamo nubwo ari bake cyane ariko mu by'ukuri hari icyo byabafashishemo rero nkaba nibwira ko tuve mu bintu byo guhora umuntu ashaka guhangana erega nabo ntabwo tubaho iteka ryose nyine ushobora kuvaho nawe ushobora kuvaho kandi aricyo wari umariye ugasanga tutandukanye aricyo twakabaye dukora tutakoze ubwo dukora kano kantu kuko imana yaduhuje ngo dukore kano kantu ubwo ngo tugomba kugakoresha mu gihe imana ikidushoboje ahari aho hari icyo byazakora ku bantu ugiye nsigaye ndeba ibintu biberaho hirya no hino ku isi ibintu twagiye tuvuga byakanguye abantu bari aba bakobwa ba Clarisse ba haguma gatsi muri amwe data kamanzi tuza good products hari n'abandi rero batavuga ariko usanga ari ahede akakohereza message bya ibintu dore ibintu nanjye navumbuye nabonye bari nuko bashobora kukodidika bajya kuri YouTube ariko n'abandi bavuga so rero imana ibahe umugisha murakoze kadusenge mana shimo kugu buntu bwawe cyubahiro n'ikuzo n'ishimwe kubize izina ryawe ryera bana natwe utugire neza turinde icyago turinde ikibi kandi duhe gukomeza no kugira imbaraga tukize ibyago n'ibyuririzi n'indwara z'uburyo bwose z'iki gihe cy'imperuka kugira ngo iminsi dusigaje mu isi mu gihe isi kiriho twamamaze ukuri nk'uko twaguhawe na Yesu Kristo ushimwe kugu buntu bwawe mwami kugwa Yesu Kristo mwami wacu amina ya pasa murakoze cyane reka dushimire abari badukukiye mwese tubasaba gusharinga ubutumwa bwiza ngo mwe kubwihererana twese tukomeze gufatanya kwagura ubwami bw'Imana mukomeze kugira ibihe byiza kiganiro n'akagaruka tukomeze gufatanya kwagura ubwami bw'Imana mukomeze kugira ibihe byiza kiganiro n'akagaruka Uwana ni mirimo ya kure hano kwisi nawe shuti